Ureka amashimwe yacu akugereyo turirimbe ko akoze ibiruti byo twasabye. Habaho ibyo bikorwa, habaho ibyo bikorwa, njye ndanabyibuka. Ni nanjye wateye intambwe ya mbere, ndanamubwira ngo ndamukunda. Njye sinyaninya kubivuga. Mucyo washaka wumva uzi kuriya kana kanguye n'akanga kamwe mwanyakirije ugasomeho. Narebye uwo muntu unyakiriye gutyo muri iyo situation. None se utararenga aho ngaho wari waramubwiye ko ukaririmbo rero ndaririmba agace gato korera iririmbye umwanya munini. Nayindi ndirimbo yaruta ngo ndagukunda, nayandi magambo yavuga urwo ngukunda. Nyuma aza no kumba nimero ama nimero zituzesha abishakatse cyangwa nimba yarirukankaga simbizi ama nimero zituzuye dore umuhungu ngo ndate umutwe nkajya mpamagara kwa kuntu mabwira ati ndaguha imibare icyenda wa cumi wishakiye turabonana ndamubwira ku cyo ama nimero zituzuye none harazima azima rero nibwo yankoreye agashya yabigenje ate abivuge rwose abasore rero abatashye ubwo bose baratashye musigaye muri mwenyine ndagira ngo uduhe ishusho agashusho gato k'ijoro ry'ubukwe umunsi mwataga mugeze ahangaha mu rugo umunsi byagenze bite zaburi nshya isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi yabo Uwiteka yasezeranye ho kuko ahoraho isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi yabo bakunzi bazabona icyo twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo turabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe ngira ngo murabona ko tugeze mu muryango w'abana b'Imana twasuye couple nziza cyane ngira ngo Imana yagiriye neza abana Imana yahaye umugisha kandi abana Imana yateje indi ntambwe ndagira ngo tubakire kuri zaburi nshya mu izina rya Yesu muraho neza muraho Yesu ashimwe cyane ariko wishimye cyane ra nshimiye kubana na zaburi amen hanyuma ndagira ngo twakire umutwe w'umuryango aradusuhuza twibwire present umuryango muri rusange hanyuma tuze kuganira neza muraho neza muraho neza nitwa Ntaganzwa Plaisir nanjye nitwa Mucyo Pacifique ndagira ngo usuhuze rero abadukurikiye hanyuma ubibwire tubwire n'umuntu mwicaranye uwo ari we hanyuma tuze kuganira haleluya amen amazina ni Mucyo Pacifique nkaba ndi umukristo nsengera muri ADPR Gatenga nkaba ndi n'umuririmbyi muri korale yaho ya kabiri nk'uko ubivuze ahangaha mugezeyo mu rugo rwacu rushyashya Imana yatwubakiye rero kuba ari ubwo Imana yubatse ni urw'umugabo n'umugore ntabwo ndi hano njyenyine ndi kumwe n'umufasha yitwa Ntibeshya Christine yego niwe Imana yahisemo ko dufatanye urugendo dusigaje kuri iyi si Imana ishimwe cyane hanyuma ndajya ngo mbaze Christine Ntibeshya iryo jambo ryaturutse he Christine iryo jambo kugira ngo rihinduke izina ryawe ryaturutse yego nakurikiranye amateka amaze gukura mbaza umubyeyi wanjye ndamubaza ese kubera iki wanyisira izina arambwira ngo Imana yari yaramuhaye amasezerano kuko mvuka ndi umwana wa kabiri hanyuma
Imana mu gihe bari bantwite Imana imubwira ko izamuha inzu muri Kigali hanyuma Imana iramubwira ngo ikimenyetso nuko umwana uzabyara yego uzamwita ntibeshye yego nuko uvuga ngo ngiye mvuka navutse iwacu bujuje inzu muri Kigali rero ni niyo nkomoko y'izina ryanjye ngiye yuko ari Imana yamuhereye amasezerano bituma anyita ntibeshya kandi yabimuhaye ari njye batwite uvuga ko uri umwana w'umugisha mu muryango Imana ishimwe cyane mucyo arabizi yarabizi Imana ishimwe cyane reka rero tutangire dusenga hanyuma tuganira kanya gatoya cyane hanyuma babasore n'abakobwa bakiri inyuma nimunyaruke muze mwumve kugira neza kw'Imana turagushimiye data twese uri mu ijuru tugushimira urukundo n'imbabazi zawe tugushimiye cyane ubuntu utugira muri Kristo Yesu tugushimiye cyane yuko iyo uvuze utajya ubeshya uri ntibeshya koko mwa Imana ishobora byose ndagushimiye cyane yuko ujya urinda isezerano ryawe kugeza urisoje gushimiye cyane yuko uri Imana igibasha kureba ibintu ukabona yuko bikwiriye yuko ubikora ndakwinginga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo uzubane natwe tugiye kukuvugira tugiye kuvuga ineza yawe tugiye kuvuga urukundo rwawe ndinginga Imana ishobora byose kugira ngo imanukire kudushyikira mwuka wera w'umuyobozi abare kutuyobora kugira ngo ibyo dukora byose ibyo kugira ngo izina ryawe n'ubwami bwawe bikomeze gushyirwa hejuru ubane na Mucyo ubane na Christine nanjye ubane nanjye se na cameraman kugira ngo tuzamure izina ryawe hejuru mu izina rya Yesu amen Mucyo ni umugisha ukomeye cyane kuba tugeze mu rugo rwa turi mu bantu bashyashya bagusuye si ibyo ko gato ishobora kuba yarashize yashize ejo hanyuma ndashaka kukubaza ntabwo turi buze kujya kure cyane y'umugisha Imana yabahaye wo kuba ku rugo gukorwa n'abantu bake cyane Mucyo wakuze mu buzima bwa copinage cyase bw'urukundo bihagaze gute ndagira ngo dusangize kuri ubwo buzima ese wakuze uri wa mwana w'ikirara wakuze uri umwana utuje witonda nk'uko nguko turi kukubona ariko abantu batuje barukuntu abantu bajya bavuga ngo umuntu aciye umugani w'ikinyarwanda bavuga ngo ngo ivuri hose ngo ryo ryotse urumva ubuziduheho incamake y'ubuzima bwa mbere kuhura na Christine Mucyo yari umusore umeze gute ku byerekeranye na copinage cyangwa se n'ubuzima bw'urukundo kamvuye ngo ntago nigize mbibamo cyane kuko hari izazi niba ngo amuri skorere yego hazo nigize yego kuko yego navukiye mu muryango ukijijwe niga ecole de dimanche nk'ibisanzwe nk'umwana usuvukiye mu batambyi ngeze ku myaka 12 kwa kundi umwana acuka abandi barakomeza nange ndakomeza njya handi bo bano bakomeza mu rusengero nge ntibyakunda ko nguma mu rusengero kuko ndahamya ko nageze ku myaka 20 ibi byo kundana ntabyo nzi ntago nari mbizi ariko aho nkundaniye kuri njyewe siniya kwibwira na Sheri nkundanye n'abantu batatu wabyumvishe nihaza mu wa kane uzampamagare nkundanye n'abantu batatu uyu ni uwa gatatu ahubwo ndashaka kwibariza ushobora kuba ari umwana wakuriye mu bintu by'ibibazo n'ibikomere kuri icyo kintu kubera ko impamvu mbivuze gutyo ni uko abantu batuje inshuro nyinshi ukurikiranye ubuzima bwabo usanga bafitemo ibikomere icya kabiri umusore utaragiye agira ibintu byo gukunda inshuro nyinshi niwe umukurikirana nye usanga ako kantu karimo kujya kubwira ati akareka nta mwanya wo kwiteza abagoresha cyangwa amajipo niko bajya babyita amajipo ariko normal mu bundi ku muhungu w'imyaka 13-14 abatangiye kwinjira mu tuntu two gukunda rimwe na bakaba yakunda n'umukobwa w'imyaka 3 atayo umubwira ariko kana kagira ese we byatewe n'iki kugeza ku myaka 20 na nta mukobwa murakundana kuri icyo ntago nagusubiza ngo nabwira ngo byemeze gute biterwa n'igihe umuntu abarimo kambyite gutyo kuko ngiye nakuze nkina umupira yego byarashobokaga yuko
abakobwa nahura nabo cyane uko ahubwo igikundi nagendagamo cyabaga ari cy'abana bibirara wafusomaga ukantu bigeze ugafataho cyane nabatumye utuza cyane ni ukuvuga ngo rero ukure muri Ecole de Dimanche hari ahantu ushobora kuba wasimbutse ukure muri Ecole de Dimanche noneho kubera gukurira nyine mu rusengero nyumuza guhura n'ikigare kikwinjiza mu mico mibi kutari waramenye n'ukuntu ushobora kubyirinda yego yeah urumva nari nkiri muto ntabwo niyo kubasha kubikontorora ya birumvikana hanyuma reka tujye kuri Christine rero Christine wowe uko biri kose urumva umwana wavutse ari ku masezerano meze nka Isaka Isaka nawe wavutse bana yatanze amasezerano menshi akurira muri gahunda y'Imana uko biri kose wowe ushobora kuba akakantu ka mucyo yigeze gucishamo atumuraho wowe ibyo bitarakubayeho we wakuze ute ariko cyane cyane turagana ku ruhande mu cyumba cy'urukundo okay yego nanjye nibyo navukiye mu muryango w'abatambyi ngewe n'ukuntu nitwa bidabinumvikana ariko ntago ngiye nigeze ntandukira ngo ngiye muri ibyo by'ibiyobyabwenge n'iki cyane kubera ko ngenda nakunze kwiga ntaha ubundi urumva nge navuriye muri Ecole de Dimanche nasengeraga kuri ADEPR Kimihurura ari nabo inkomoko y'ababyeyi bangira naho basengeraga ni naho nabatirijwe nyine no muri Sunday School yaho noneho ngewe uko bacutse abana mitana nshena gukomeza nsanga ababyeyi muri korali nanjye narimbaga muri korali yaho yitwa Horeb ya kabiri urumva ngewe ubuzima bwanjye bwari ubwo ngubwo noneho cyane bintu COVID bya COVID bitaraza kenshi kurara mu masengesho ibikorwa byinshi none rero bigakubitanira nuko niga ntaha urumva ubuzima bwanjye bwari kuva mu rugo nkajya ku ishuri amasa nyine nkajya kurepeta gusenga naho nabaga none rero no ku ishuri nabayeho nyine urumva habagaho ama group de prière nahoraga muri korali mu yandi magambo iyo amur skorere yabagaho ku ishuri naranayibonaga ariko kubera nyine igihe nari mpagazemo cyane cyane abana noneho bakuriye mu buzima bwa gikristo cyangwa mu bantu bakijijwe baba bafite ubwoba cyane ngiye rero ibyo bintu ntago ni ukuvuga ngo ibintu by'urukundo nabyinjiyemo cyane vuba nko ku myaka 21 gutyo ntago nigeze nkundana mu yandi magambo no ku ishuri nari meze nyine nagenda okay ntago wabura crook bazita kuru cyangwa ikigali nahoranaga nyine n'abahungu n'abakobwa ari imvange ariko nagukundana ari ibyo bakwitaga murokore bakunda no kunyita murokore cyane kabisa noneho nyine kubera ukuntu akenshi twabaga turi bahitaga bamprofita turirimbe nibyo twahoragamo nkahora ndirimba ugendera muri kigare ugiye kuturirimbira rero ugenda muri icyo kigare ukura gutyo ibintu by'urukundo utarabyinjiye ntekereza ko mushobora kuba mufite karansi abantu mama mutarakundanye mama mufite ibintu by'ibibazo cyane ni nk'umuntu utarize buriya muri interineti aba afite ibibazo ntago aba afite egisperiyanse ntage nk'ubu nkanjye njyewe natangiye gukundana afite imyaka ingahe niga mu wakangahe mu wakangahera kera hasi gatatu mu wagatatu urumva ko mfite ka egisperiyanse kirisi noneho rero ngira ngo abantu benshi banakuzi nk'umuririmbyi kuko hari abantu benshi bagiye bana mu gihe cya covid abantu benshi bagiye bambwira ngo tuzadusura uriya muntu kubera kuririmba mu mpano Imana yaguhaye tugira ngo turirimbire watubwiye kuririmba no muri Renation kandi abakunzi bazabona icyo ndabizi bakunda Renation cyane kuko hari indirimbo nyinshi tujya twifashisha ndagira ngo turirimbireho nk'akaririmbo nk'uturimbo tubiri mu ndirimbo zayo ukunda cyangwa se wumva zigufasha cyangwa se uturirimbire imwe uturirimbire n'indi wumva igufasha ku ruhande hanyuma tuze kugaruka dukomeza n'icyiciro cya kabiri cy'ukuntu mwahuye mbese ibyiza Uwiteka yangiriye byose nabimwituriki ku imbabazi ze ari ndende zisumba ukwezi
yangize ishyanga rye iki nicyo kimara umubabaro mu makuba yanjye yose no mu byago nicyo gituma nzamuye ibiganza byanjye ngushima iteka ryose wirengagije gukiranirwa kwanjye Amen, hallelujah. Murakoze cyane. Amen. Udushyireho n'akandi kuko twari dutangiye gufasha. Hari indirimbo nkunda yitwa nabonye n'abakunzi bazabonesha benshi bayikunda sinzi niba uriwe uyibashe indirimbo uvuga ngo kandi biragendanye n'imirimo Imana yakoze ku buzima bwawe na mucyo uvuga ngo wakoze ibiruta cyane ngo reka amashimwe yacu akugereho katuririmba ako gace ka nyuma karimo n'imirimo Imana yadukoreye Ureka amashimwe yacu akugereho turirimbe ko akoze ibiruta ibyo twasabye Ayireka amashimwe yacu akugereho turirimbe ko akoze ibiruta ibyo twasabye mana wereka amashimwe yacu akugereho turirimbe ko akoze ibiruta ibyo twasabye kuri wowe wumva hari ibintu Imana yakoze biruta ibyo yisabye biteye ubwoba uburyo nagiye kuvuga umwanya wawe muto cyane hanyuma mucyo ndagira ngo rero utubwire kuri kiriya kintu wari ukomojeho utubwira ngo byarangoye cyane kugira ngo nkomvenke ngira ngo ndibuze no kubagora muse nk'abagurukaho gatoya muse nk'abaguruka gake agasempre geste muhaguruke abakunzi bazamurya kugira ngo atabona mwicaye mukajya nimuntu mucyo ameza atya no kugira ngo agerageze ngo uyu mucyo ari kumwe n'umugore we araza nk'umumpoberera gatoya urabona ko mushaka musaba guca bugufi kugira ngo icyoro cy'Imana niyo begeranye ni ukurarama Imana ishimwe cyane ushatse mwakwicarira hanyuma mucyo kugira ngo agukomvenge byagenze gute yego ku itariki 29 muri icyo gihe ariko nanone nko mu kwa gatandatu n'ubundi mu kwa karindwi nibwo nabonanye na Sheri nibwo namubonye bisanzwe kumubona bwa mbere numva umutima wanjye uramwishimiye ako nibaza imana nafashe kubera iki nyina mubonye bwa mbere numva ngiye kuri njye ni mwiza dukundanye byabaye byiza ya ako nyine nkabona sometimes nkavatse namugeraho ne abangu dukunda kugira icyo kibazo hanyuma bivaho ariko akagenda ko acaye iminsi kuko aho twahuriye ni kuri salo mfite salo niho twahuriye muri salo azamo hanyuma arangije icyo yakoze uko yagendaga agaruka nanjye niko numvaga nifuza n'uko kumubona nkahora nifuza kuki ataje nyine mbese ukagira ngo ndimo kwifuza ko nzanzara nubwo zaba zajya zikura buri kanya kugira ngo aze mbashe kumubona mu by'ukuri simuvugisha nuko umureba gusa byonyine rimwe hari umuvandimwe wari ufite anniversaire
dusanga nsanga ho nca kuri saro ari ku mugoroba ni wo musanga wasembuye byose naho nagiye yo njya kuri saro nari nambaye ingofero ya yanditseho nkunda gospel no ndangije ayibonye ko nari nyambaye andebera mu kiro abayemo ibirahuri byinshi muri saro andebera hirya yo kumukorera inzara anera peace narangije arambwira ngo ukunda gospel te nange ndayikunda uko dutanya gushotora nuko nyuma aza no kumba nimero ama nimero zitozesha abishaka tse cyangwa nimba yarirukanka gasimbizi ama nimero zituzuye doro mungu ngo ndatumutwe yewe nkajya mpamagara kwa kunuma kuba ati ndaguye imibare 9 wa 10 wishashye yose ndayize najye mpamagara najye mpamagara nkumva siwe kumba umubare urimo kuburamo nuri hagati ntago uri inyuma nahamagara umuntu te wibeshye nahamagara umuntu wibeshye mba muri ubwo buzima hagati ya 16 kugira 29 z'ukwa 9 nibwo uyu nguyu sheri twabonanye none nko mu 27 gutyo nibwo twabonanye nabo tese kuwamaye nimero zituzuye akuse kwari bosi kuki utabwiye umuntu wamuciraga inzara kwa n'igihe ashobora kuba zinimero zo kumubwira ati oya hanyuma turabonana ndabwira kuki wamaye nimero zituzuye none harazima azima rero nibwo yankuriye agashya yabigenje ate kambivuke abivuge rwose uwo munsi byari ku wa gatanu twahaye ku mugoroba wo ku wa gatanu arazima ndataha ngeze mu rugo hari agakava yakoranye na Mvox kariho Merci ya Alpha na nta kibasha kurogoya imigambi yawe noneho umageze ndebye kuri stati kuri WhatsApp mbona umuntu yagapostinze none nshishoje neza mbona nishe abase wa mukobwa ni umustari bigeza ndavuga ati wa mu afite rezo kuba yaramaye nimero zituzuye ubwo mba mbigendeyeho mbwira umuntu umugo nabo batinye muri umukobwa twari turi kumwe ati turatandukanye ati genda webeshye tumwaho umunyanira hehe simuhamagaye nimbarari muri studio nimba yarari he yankoreye agashya yanyikuragaho gusa ndaze bugiye ubundi sinkuzi najye kumwisona ati ni wa muntu ati hoya sinkuzi turatuvugana aba nyine ubwo babirangiye uko mbitekereza bati ku mugani ni umustari yanyiriyeho ntabwo turi kuri renji imwe ntacyo ndamureka hanyuma hakaba hari ari indi studio twari dufite NFT studio muri ibi ngibi byo gutanga amafilime n'indirimbo abariho mufatira rero agiye kuza hari aho gusanga yaraje araza aje gushaka filime yo kureba asanga ndi ndahari ndamuha arataha biranye amana excuse avuga ati nyine ihangane nari ndi mu kavuyo niyo mpamvu ntakumvishe sinakumvaga ndabyumva bibaho arataha nyuma rero icyabisembuye byose yari mu rugo rimwe arambwira ati none se ko nabuze amafaranga kandi filime wampaye ikaba zarangiye wampaye filime ibyo biratangiye ndavuga ati ngwino nta kibazo urumva kamera umuntu wari wakunze ubonye profitation imwe yo kugira ngo byibura abe hafi yawe ntago wabyanga ntabwo ati manuka nawe yari atuye hafi abaraje ndamuha dutangira tuganiramo gake nyine akumva nta mutima mubi nawe nta mutima mubi ubwo ndacyari muri ya minsi ya cya gikomere cya wa mundi akumva namureba se ubundi mukobwa dukundanye we ntiyazambera nk'uwo dutandukanye umutima ugahita utuza ndavuga ati hoya kanigumire ndi singo n'ubundi ntacyo mbaye gutyo muri ubwo buzima nibwo asa nkaho nawe atangiye kujya abona ko nta kibazo nta mutima mubi ndi umwana mwiza mu kuntu arangije rimwe afite anti we yarabyaye aba ariwe ujya kumufasha kuko mu buzima bwo kubyara biragorana yari yanabyaye abazwe cyari kigoye byari ibintu bigoye aba ariwe ujya kumufasha none uko ujya kumufasha
kumba ubwo ya minsi twamaranye hari akantu kagendaga kinjira atangira kunkumbura ntangira kumukumbura tukara kuri telefone tuvugana video call kandi tugahamagarana bivaho hanyuma nibwo yaje rimwe aje gufata ibintu mu gatenga aje kundeba rero sasa bisa nkaho ariyo nono point ya nyuma niho hanyuma hashimangiye hase yavati rwose ndenza cyabirangiye aje kundeba ari kwambuka ni muri ibintu bihe bya covid nono byari bikaze cyane yarambaga agapfukamunwa nabi yambutse akigera kuri kaburimbo neza ahita abone ya modoka itwara abantu ntiyabona uko agenda ntiyabona uko agira ate bahita bamufata baramwinjiza mu modoka barangije ageze mu modoka ukintu yakoze yese amamagara ambwira ati baramfashe narinje kugusuhuza ako kantu kankura ahantu bati bamufashe araje kunsuhuza byashoboka ko inzira zari nyinshi yagombaga guca amajya asubira hehe mu Kagarama ubwo nabati ubwo birashoboka nabati nese bagufashe bakujyanye titu nice modoka nimo ndagenda nyuma nabati rero kumva ntago twe twakamenya na byimbitse kuri nafata ibihumbi 10 byanjye byose ngo mbimuhe nabati none uriya mu nshuti zawe zinkora mutima uzibyiye nubwo zajya naziguha igihumbi bibiri ubishoboye nubwo yanarenza itsoki ushaka kubyungukiramo ariko byibura aho hantu havi nyuma ndahava mva ku kazi ndataha arahamagara nongeye ndamuhamagara mubajijeho bigeze arambwira ngo amaze kubona amafaranga n'imbere ibihumbi 5 kunye nabwiye ati we shaka abandi ngiye bibiri ndabikwemereye numva ageze muri 5 bigezeho masaha 8 saa 9 ndavuga ati umuntu ntiyariye yagize ate ndavuga ati none okay kankohereza amafaranga yose asigaye utahe ndayamwohereza kuva ubwo yamanutse ndi kuri sitati ubwo urugendo rutangira uko kugeza covid bigukoreye umuti rwose agapfukamunwa kagoreye umuti hanyuma urugendo uko rwagenze twabyumvishije ariko ku bakobwa bamura n'intambara nyinshi Christine umuntu yatubwiye ko yikanze abonye uri umustari bari abana bitwa ba Emivox ni abantu b'abastari bo mu bicu no kubabona ni hatari no kumubona mu bukwe bwawe nashatse kumusuhuza ngo mbwene ndagukunda mbura ayo mahirwe yari ari kure yanjye none wowe kuri iyo myaka 21 utarakundana ukundanye n'abasore bangahe abo waje kwanga cyangwa kubenga ni bangahe kubenga Imana irabyemera abakubenze ni bangahe no kubengwa nabyo nta kintu bitwara Imana uko icyo bita kurambagiza ni ukureba umuntu ukamureba ukareba imico ye ukareba karite na defo byose wabona ari bizima ukamwemera wabona bitavamo ukamureka byose rero nta kintu bitwara Imana wowe byagenze gute muri urwo rugendo byagenze gute mucyo yaje ari uwakangahe ya duhe ku rugendo rwawe twumve ubuzima bw'abasitari ukuntu bameze rero njyewe mfite impamvu imwe y'umwihariko yambujije gukundana ni ukuvuga ngo njyewe hari impamvu runaka imwe ikomeye yaje isa nkaho ibabaje umutima wanjye urabona sha biragaragara yuko wahuye n'agatipe karakubenga tu urabona abakobwa igihe cya adolescence duhera nko tuvuga 17 ans 18 ans muri iyo myaka niho nyine umuntu aba yumva yakundana ngiye rero muri iyo myaka niho nahise ngonganira n'ikintu kiranjegeza koko ewana kiramu ikintu ni igiki kuramva n'amatsikora nasibanga ntacyo ni byiza kuko ni ibikomeza urutuma urugendo rukomeza ndi muri secondaire ngeze nko mu wa kane secondaire nibwo nahuye n'umusore ntirinda urumva njye nakuriye mu buzima bwa gikristo nabivuze mbere ubwo rero gukurira muri ubwo buzima udakundanye ugakubitana n'umuntu rimwe biragoye ko wabwira umuntu ngo ni rimwe ngo abyumve uvuga ati nibyo ari kuvugira kuri kamera wenda nawe amenya ugahita utwita
njyewe ni experience nagize cyangwa ni ibintu nabonye ubundi iri jambo reka ndikoreshe abana b'abakobwa bamenyereye ibintu by'ubusambanyi ubundi biragoye ko yatwita none njyewe rero ubuzima nene narakuriyemo ibyo bintu byari bigoye ijana ku ijana ko namenya ibyo bintu noneho igitangaje kinarimo basi yo naravuga ngo ni umunyeshuri mubo twiganaga waneye iyo ndaoya siwe ni ukuvuga ngo ni umuntu wo hanze rero muri iyo myaka mpita nkubitana n'ikintu kimeze gutyo ndi muto ndi muri secondaire ariko ndashima Imana yahaye yafashije umutima wanjye kuva niga mu wa kane secondaire njye naratwise ndakomeza ndiga ndiga nagize n'umugisha nigaga externe ndakomeza ndavuga ni njye ubwanjye wafashe initiative ndavuga reka njye kwireportinga ku ishuri ndavuga reka ngende kwirega nsabe nabikoze mu buryo bwo gusaba kugira ngo hatagira umuntu umbuza amahirwe yo kwiga kandi nabonaga ubundi ubuzima bw'umwana w'umukobwa muri nuko kwiga mfite barumuna banjye bari kwavansa birukanka bashaka kunsiga ndavuga basi nubwo muye n'iki kintu ariko na diplome sinyiburebura umuntu ucikirije amashuri abahuye n'ikintu gikomeye none ndavuga rero niba atari Minervale mbuze niba ari kese nk'iyi Imana irankundira umutima wanjye urakomera ngiye ndifatanya ijyana kuri reportinga mbwira uwarushe dosi wacu ndambwira nagize nahuye n'ibi n'ibi ndatwita twari turi kurangiza mu wa kane secondaire turi kwinjira muri grand vacances murira nabyo mu nzira gutyo ndavuga munyemereye natangira 5M nkakomezanya n'abandi ndiga ngera kuri ntuza ya nyuma nambara uniforme ariko ntanatwite abanyeshuri baranyakira ikigo kiranyakira birampira ariko byose nabifashijwemo n'Imana ndiga nkajya nanatsinda hanyuma ndabyibuka njya kubyara nari maze gukora examen ya 5M secondaire ya nyuma kwa gatanu kwa gatandatu bukeye nibwo inda yamfashe ngiye nageze kuri kunoza ya nyuma rwose kwa gatanu ndabyibuka ndimo ndakora examen ndataha bisanzwe kwa gatandatu mu rukerera rwo kwa gatandatu nibwo nyine inda yamfashe njya kuko byari biri kwegera vacances ubwo mbyara nyine vacances irimo mfata igihe gito cyo kuruhuka ariko umutima waranze kunyicaramo ukwezi kumwe konyine niko namaze ubundi nsubira mu ishuri nsubira mu ishuri ndakomeza ndiga nkajya nonsa numva natangira urwo rugamba nkajya njya ku ishuri niga ntaha naratahaga n'ubundi ariko hari haje bino bintu bya school feeding byo kuba abana biga barira ku ishuri bagataha nimugoroba ariko ngiye ko hari hajemo kesi ikomeye ngewe nkajya ntaha hagati muri pause urumva nyine kwiga n'uruhinja ni ibintu bitoroshye mu gihe cy'ukwezi kumwe nta gukomera ko ari guhari ariko ndarwana kabisa mbona umwana ageze ku kigero cyiza narinze nkora ngiye we examen national nonsa kubw'amahirwe ndanatsinda ntago natsinze ku rugero rwiza rushimishije ariko se narase diplome nk'umuntu mbese nkurikije igihe nari ndimo na diplome y'amanota nabonye rwose nashimye Imana ndavuga nti imbaraga z'Imana ubwo rero icyo nari mbikomorejeho cyanatumye mpita numva ibintu byo gukunda ndumva ngo bitanye n'icyo kintu mu myaka nakabaye nyine nkundanamo nkubita nari icyo kintu umutima wanjye urababara cyane wagireye umusore wese cyangwa umugabo wese ukabona bose n'abagome cyane ijana ku ijana rero byari bigoye niko ndi kwegera mu myaka nyine yo gukundana neza ariko urumva nari ndi mu ntambara ndangiza secondaire nkomeza ubuzima bwo kurera umwana bwo kwirera bikomeye ndavuga rero mbishyira akadomo ndavuga nta mpamvu yo gukundana rero icyo gihe urumva na sinigeze nkundana nabo ba Mvox n'abashuti banjye n'abaririmbyi bagenzi banjye n'uwo muri moduhuzaga naravuze sinkwiye guhurwaho satani mvuge ngo ubwo mbyayemeranywe n'agahinda bibe intandaro yo kwiyahura mu mico mibi njye mu buraya se nyine mere nk'umuntu uheranywe n'agahinda kuko njye nakuriye mu itorero rya DPR ndavuga ubwo maze kubyara nyine amategeko y'idini avuga baradutenga maze kubyara ndagenda nsaba imbabazi itorero nongera mba umunyetorero ubundi biba bigoye ko wabyana ngo wumve uriyakiriye wumve usubiye mu buzima bwa gikristo kandi haba harimo ibikomere byinshi cyane umuntu atarondora ngo avugire hano ariko umutima urakomera ndavuga Imana yambashishije kwiga abanyeshuri nibo bantu ba mbere bashobora kukumenasa ukababara ndavuga se abantu bo hanze ntibagoye niba nararenze icyiciro cy'abanyeshuri ndangije ngaruka mu nzu y'Imana gutyo niko rero nko muri
muri 2021 nibwo rero nabumenyanye gutyo na 20 mu mera gutyo nibwo namenyanye n'uyu tubanza tuba inshuti ntago twahise dukundana kuko njyewe na muntu n'umwe ushoraga kumbwira ibintu by'urukundo ngo bizakunde ntago byashobokaga kuko urumva niba uhuye n'ikintu nk'icyo mbese uwakabaye agukomeza wagize uruhare mu kwangirika gutyo akagutesha agaciro kangirika ukipapuka ni mama byari bigoye ku ndi muntu ari wese yazabira mu kamugabire jamais ntago byari bushoboke mbona n'uwo mfite amaraso anengushye ngiye nkura gutyo rero mvuga oya gukundana kwanjye bizagora ariko ngakunda gusenga Imana nyine imbogamizi mu buzima ntizibura rero nibwo twamenyanye muri icyo gihe bihabaho ibyo bikorwa habaho ibyo bikorwa ngenda nabyibuka ni nanjye wateye intambwe ya mbere ndaramubwira ngo ndamukunda ngiye sinye ninya kubivuga mucyo washaka wumva uzi kuri akantu kanguhe n'akamwe mwanyakirije ugasome narebye uwo muntu unyakiriye gutyo muri iyo situation none se utararenga aho ngaho wari waramubwiye ko nabyaye wabyaye mukiri inshuti bisanzwe oya urumva numvaga ubwaje ari umutipe uje narahita agenda nk'abandi agahita amenya life yanjye agasigara no navuga no hanze ndangije ndavuga reka tubanze tumenye noneho muri icyo gihe nari ndi mu kagarama sinzabyibagirwa ndamuhamagara ndamubwira hari ikintu ushaka kukubwira ndamusanga ndabimubwira noneho mbimubwiye nawe ahita anyiryaho umugani w'ukuntu namwiriyeho arambwira ati ntago ndi tayari ariko si byambabaza njyewe mpita mwumva ndamubwira rero singuhasi kwari uku kugezaho icyifuzo cyanjye igihe cyose uzumva uri tayari kabisa ntaribi uzambwire ubwo rero ariko rero dusubira inyuma ho gatoya mu kumenyana kwawe na mucyo wa munsi aguhamagara bwa mbere nk'uko yabitubwiye ntabwo wahise umenya icyo ashaka kuko njye numva ngo abadamu bajya bagira ngo niyo CTM sanse niyo CZM sanse yo kumenya ngo umusore ushobora kuba agukunda ukahita umumenya utaranabikubwira urumva kubera nyine mugana icyo gihe iriri nagendagamo cy'abasitari n'iki numva nana ndabyibuka yarahamagaye ngeze ku murenge ndambwira bumbabariye rwose ndahuze ntabwo nigeze njya gutekereza birenze kuko no muri icyo gihe ngewe n'impamvu ntigeze nanamutaho umwanya ngo numve birenze nari nkibona hari reaction agifite ku mukobwa wari wamaze gutandukana ndavuga nti nta byatari ariko uko iminsi yagendaga ishira noneho nsemburwa n'ukuntu nagiye muri stade nkamara nyine umwanya muto ngahita mbona amafaranga yo kwishyura nyine ndavuga wawe uyu muntu rwose gusa nyine nza no kumenya ko ari umukristu ndavuga tipe ushobora kuba ari umukristu kigenda byibuka twahuye yambaye neza ndavuga ngenda mitanana biteramo umukobwa mushuti wanjye nambwira nabonye umudama kuri saro gutya no gutya muvugaho noneho ngire numva birankomvetse kuko ari umukristo gahoro gahoro iyo covid nyine iranse biba gutyo mbimubwiye nawe ansubiza gutyo ariko nanga gufosinga noneho rero aho yemereye ko dukundana nibwo nahise mfata umwanya ndamubwira turaganira ndambwira rero hari ibintu runaka utazabyumva hanze kandi iyo story niba ajya kuyikubwira uko byagenda kose ntabwo bazayikubwira nka story nziza bazahita bayikubwira umukobwa wabyaye n'iki n'iki ibintu byinshi ubundi kubyaregare ko burinda bakritika mu buryo bwinshi ndambwira utazabyumva cyangwa undi mufamiri wawe undi muntu ari wese akabyumva nibyo byiyumviro warungizeho ugahita ubihagarika cyangwa ukamfata nabi mubera imfura ndabimubwira mu cyumweru nabimubwiyemo icyakurikiye aho makuru yahise yakira ntahita mbwira namwe ariko ne nabiguteguje akiri kare mbona ntacitse intege ni urwo rugendo rwanjye nawe rero dutangira gukundana kugeza ubwo Imana itwubakiye urugo wawe mucyo ntabwo wari wakatubwiye ku kandi yewe buri nawe wari ntinya abakobwa babwira abahungu ko babakunda mbitinyutse vuba kuko nanjye hari umukobwa ugeze kuyimbwira nawe ntangiye kumukunda bihita bicika bihita bigenda kabisa nane nta mukobwa wambwiye ko nkunda rwose wabikubwira wabyakiriye gute umusore amaze gukunda n'abakobwa babiri ntegeza ko ari we wateye intambwe ko bakunda akaza akabikwibwirira ariko nubwo abikwibwiriye wari wamukunze ntegeza ko waramukunze mbere ahubwo akagutanga kukubwira yuko agukunda wabyakiriye gute abikwibwiriye ese ku cyumusubije ngo nturi tayari kandi wumva umutima wara urakoze kuri icyo kintu nari mfite ubwoba
ubwoba bushingiye kuki haraciye iminsi 13 irimo ra 16 29 ni ibaze iyo mwanya urimo hagati harimi 10 12 13 13 kumva iyo haraciye iminsi 13 ntandukanye n'uwo mukobwa ukumva nayo mfite igikomere gikomeye cyane kumva yego umukobwa nagarenge wa mwanze yego niwe wanyanze iki kintu kiragatsindwa rero kumva ko umuntu akwanga ntakubwira icyo kwangiye ahubwo agasiga kubwira ngo warakoze kubana nanjye mu mwanya wose twamaranye wari mwiza icyo nakwifuje cyose narakibonye mbese akagushimagiza kandi agusize nsigara nibaza uyu muntu nahaye byose yarakeneye n'ukubera icyo agiye nawe se n'uyu nguyu uje nawe aje nkabimwima noneho kuko nuko nabaraga none haje we bya bindi nahaye wa wundi kuko namuhaga byose yarakeneye aragenda uyu we naza nkabimwima nawe azagenda kandi niyo nshobora kubimuha akaba nka wa wundi mbese ubwo nanyifitemo ka toroma kuko uvuga ko nyenuga urukundo oya si ibyanjye yego hanyuma rero abimbwiye ndabyibuka hari indirimbo twe turimo turumva n'ubu tuyikunda kubi hari indirimbo bita hari ubuzima hari ubuzima ya mbonyi nibwo nibwo ya live session yakoze yahuye nibwo yatangiye noneho kudropping out indirimbo ziza noneho nibwo indirimbo yari isohotse uwo mwanya nibwo yarashyize hanze ndayidawunodinga nishyiramo turayireba turayibyina turasirimba ku muhanda rwose abantu badufatamo nk'abasazi muri saro rwose aho ngaho turabyina hanyuma arangije arambwira ngo ikintu nshaka kubwira n'ubwo se wambwiye ariko muri njye nayo umutima nkahita numva ko nta kindi kintu agiye kumbwira nkumva ko nyine agiye kumbwira ko yankunze nkafata yakoze umutima nkumva umutima urambwiye ngo hoya hoya hanyuma arangije arambwira ati hoya ndakikubwira kuri WhatsApp aho si WhatsApp uko ufite megabyte nkanzi ifite wambwiye rero ndi umunyamashyushyu cyane kumbwira ikintu ntuze ntukitukimbwira nshobora kubabara nkanakurakarira arangije aragenda aricara anyandikira message amaze kunyandikira message ndayibona nabwo ati wawu nabwo ati nanjye nagukunze kuko ariko mitekeraho hasi cyitonderwa ndabwo atari ko mfite igikomere kuko mu gihe twari tumaze kuganira ntabwo nari nigeze mubwiraho byimbitse kuri story y'uwo muntu twari dutandukanye fata umwanya uwo munsi mubwira gahunda uko iteye nawe aranyumva arangije arambwira ati noneho ntabwo nagufosinga tube inshuti hanyuma nyuma yo kuba inshuti uwe ni wumva ruje bya bindi bimaze kuvamo nge ndahari ngira ubwoba bati umukobwa unyiproporeje gutya akanambwira ngo isaha yose nzamukenera arahari ntangira kugira ubwoba ariko mvuga ati none abashuti banjye bari banzi n'uwo mukobwa bate noneho bavuye kuri yagiye kuri uriya abacanege mu rukundo rero nibwo babonye akazi turasuza uriya ati ni iminsi ibiri we ntimuzanatinda byinshi kumva nyine kumva kubyara n'icyo bati uriya ati nakaraya nakarara ntibizaramba rero ndavuga ati ku mugani se warasi ibyo ra rimwe nganyuzamo nyine nkabona nibyo nyine nkavata umutima wanjye turizerega uriya n'uwaje kugufasha urugendo gusa birarangira haciye nk'amezi nk'abiri ntaramukunda nyuma nibwo namubwiye ko mukunda bya nyabyo bamutangira urugendo sasa kuko icyo gihe urumva nawe haraciyeho nk'icyumweru n'indi minsi ambwiye sitori ye ndavuga ati wawe ni byiza ubuzima hari ubuzima dukuriramo bukatwigisha cyane byanga byakunda umuntu wabyaye ntabwo ari igitabwa kuba yarabyaye umwana ni umugisha no mu bihugu byo hanze hakizweho kubyara urakura mu myaka ingahe ukatubanza ugashaka umwana ukabona gushaka bivuge ngo umwana rero ni umugisha
kuko hari benshi banabaho batabufite kandi bashakanye bivuze ngo umwana condition yose yazamo umwana ni umugisha cyane rero nkumva kuba umuntu wamukondana ngo yarabyaye birashoboka ko ari abasambana se bakazikuramo ero abo nibo babi cyane ho aho kwenye ngiye mpure no yikuyemo nahura n'uyifite hanyuma rero uko wabwiye uko babimwe bavati nanjye rwose niho nkomereje ahubwo tugumana mu rugo rugendo rw'ubuzima turakundana bikubita mu kwa 12 hararimo kandi kadeba no mu buzima busanzwe kumva izo nkuru ko zangeragaho niko zageraga ku bavandimwe ku babyeyi nawe uri umuntu mukuru kumva ko ushobora kubabyara umwana ukumva ngo none yavuye kuko turi abadepere dukijijwe mvuye gutereta uwo mwadepere twari turi kumwe hanyuma ndadukiriye mfasha undi utari umwadepere ku kigende ntabwo yari muri adepere yego no ndatandukiriye ngiye mu ndi utari umwadepere noneho abo banzanaga we magambo ngo ni nakaraya nakarara nyerabyaye kunuku ayo makuru ntihagarukira kuri njye gusa agera no kubabyeye kumva uri umubyeyi ntago wakishimira umuntu ngo umwana wawe ngo agiye gukundana n'umuntu n'uyu noneho byongeye wumva ko ari na hanze y'idini murimo ubwo urumva wajya n'impungenge zuvuga ati buriya ashobora no kumuyobya akamujyana umubyeyi bakagira ikibazo none haza kubakana ko gushyamiranaho bitari ukundi kuko yabwiwe nyine yabwiwe ko kanaka ari gutyuku rero abantu bakuru buriya cyane bakunda kugira ibishyika abana babo kavuga ati kuko wasanga ari byo nimba bavuze ngo Brazil kunuku inzira sigaye anyuramo hari ahantu aca iyo utashye umubyeyi akubwira ati hari ahantu uca bambwiye ko ahantu ujya ukunda guca kandi si heza hareke kuri anniversaire yanjye kongera anniversaire kuri eshatu z'ukwa mbere hanyuma kuri anniversaire babuze kugira ngo mve babuze umuntu bandagize kwa kundi baragira umuntu ngo baze kumukora ibirori atabizi hanyuma uyu urumva umubyeyi ntago barebana neza cyane ariko nyine nta yindi shu nta wundi muntu yo kungumana umwanya wose bashaka bamutumaho bambwiye ati uyu munsi mucyo uramuragira mpaka isaha tukubwira ukamuzanira arangije bigenda gutyo arandagira bigira saa 12 tukiri kumwe byari dimanche twatanye rya mbere nsohoka mbwira ngo aranshaka kuva ubwo banka anniversaire inyine binkura ahantu barambwiye ngo twabuze umuntu n'umwe wundi twagwanga gushobore usibye Christine ako kandi cyanda kanariza ndavuga ati nimba umuntu koko mu buzima abantu bose tuziranye hari abavandimwe hari abashuti twa utuba tuziranye igihe kinini bishobora kubona na president amagara ati ndagushaka ukabanyirirwana rwose ariko bakaba batarabitekereje bakumva ko nta wundi muntu ushobora kugufata umunsi wose usibye Christine numva ko umuntu koko bishoboka yuko ashobora kumfata igihe cyose ndushaho kumukunda sasa wow hanyuma rero murakundana bigeza igihe Imana ibubakira urugo ariko mu byo mwatubwiye byose ntabwo mwatubwiye mwageze mufata igihe cyo gusenga mubaza Imana ngo mwumve n'ibintu byaba bihura cyangwa Imana yashyigikiye urukundo rwanyu kuko inzira Imana ikoresha kugira ngo ihuze imiryango cyangwa se amakuple abane harimo kuba Imana yaguhuza n'umuntu ikoresheje abakozi b'Imana harimo n'urukundo ariko inshuro nyinshi Imana igikunda gukoresha urukundo kuko Imana ishyigikira urugo ishyigikira kubaka urugo kandi ntabwo ishyigikira burokore gusa n'abantu batazi Imana irabashyigikira kandi ikoresheje iriya ntwaro y'urukundo Imana bikava mwebwe Imana yakoresheje uwe buryo muri ubwo bwombi tuvuze abantu benshi nubwo umaze gukora ikiganiro n'umusore ari kutubwira uburyo Imana rwose yagiye gusengera ahantu umuhanuzi ati Imana yambwiye ngo uriya mukobwa niwe fiance wawe ugenda ubwira uriya mukobwa ati Imana yambwiye ngo uriya musore niwe fiance wawe bahita bajya mu rukiko ariko ntibarakora ubukwe sinzi ko bazanabukora ariko nkamwe rero mwebwe inzira ni ebyiri yego abadepere benshi bakunda guhuzwa n'abanyamasengesho
cyangwa urukundo mwebwe bya bimeze kuri iki kintu kumva nagize ubwoba none kumva ngo nene kuko hari ikintu umuntu yisetingamo niramaze kwisetingamo ko ngomba gushaka niho hantu byapfiriye kuko urumva no twatandukanye we yagiye dije twaramaze kubiganiraho byaranyishe mu mutwe ndavuze ko namaze kwisetingamo bino bintu uyu mukobwa none nkaba nari muri ya gahunda yo gukundana biraho gusa bidafite intego mfata umwanya byaba atari byo ne kwirwa muvuna cyangwa nge nivune dutandukane ndangije ubwo mu mama nago nize nkubwira amazina arangije mu gusenga ku mugoroba mu gitondo araduhamagara nge n'undi muvandimwe bitwa Yves araduhamagara tisi umuntu ito gurutse muramuzi abarambwiye ni wa mitambwa ati ni wa mukobwa dukundana ati okay ubwo kuva ubwo nyine natangiye turasengana tugasenga dusenga atabizi ntago yarabizi turasengana nyuma y'Imana igira ngo iduha facts zose aravuga ati unuwo itubwira n'intambara tugiye kurwana nazo iratubwira birarangira akundo rwari ruhari n'Imana ibashyikishye yego muza kubaka urugo rero mukora ubukwe ubukwe bwabaye bwiza cyane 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 ariko Christine aza kumfasha mikorofone nari nkubajije ni ku munsi w'ubukwe Imana yakoze ibintu bigiye bitandukanye kandi byiza binezeza imitima yanyu haba muri dote haba mu gihe cy'ubukwe ubwo ni mu rusengero haba no muri reception reka twihute tugane ku munsi wa mu mwanya wo gusezerana nagize amahirwe yo gutaha ubukwe bwawe ariko wararize urongera urarira none bituma ntekereza ku munsi w'ubukwe bwanjye kora ko warandirimbiye umunsi nerekanwa mane guha umugisha no ku munsi w'ubukwe urandirimbira ariko nibutsara nako nanjye nahice ariko nibuka ko ntarize warijijwe n'iki okay murakoze mu mpano Imana yampaye harimo no kurira ariko njyewe kurira kwanjye nibyo bimfasha kunezerwa cyane cyane imirimo y'Imana cyangwa se ikintu kijyanye n'agakiza rero hariya ntago narizwaga nuko nafashijwe n'ijambo ry'Imana cyangwa n'indirimbo nkurikije ubuzima nari narabaye yemonane nabivuze yuko nabyaye umuntu aba yarahuye n'ibikomere yaraciriweho iteka n'abantu bavuga bati uyu ibi ntibizamugirirwa oya hari abo bireba kugeza ku munota wa nyuma bavuga bati bakubita agatoki ku kandi ari abantu basanzwe ari na bene so ntabwo dutinya kubivuga abantu ba hafi yawe abo wagategereje ko bagutwaje umutwaro bavuga bati uyu mwana nubwo yageze muri iki gihe ariko dushima Imana yamufashe katumushyigikire mu buryo bumwe cyangwa ubundi noneho ugasanga izo ntambara kuzirwana ari ebyiri bene so n'abo hanze abo dukunda kuvuga ngo ntibakijijwe noneho njyewe nicaye hariya ku ruhimbi kiriya gihe nicyo gihe narize narakuruye ndatekereza ndavuga man nibuka ibintu byinshi nibuka izo ntambara nibuka mu rugo nibuka nyine aho nabyariye nibuka ukuntu buriya nyine wowe nuko wabonetse muri eglise na reception muri dote nari natangiye kurira muri dote naravuze mana urakoze ndi gushima Imana mu mutima mvuga ahantu bajya bavuga niba ngaho umuntu yambariye inkindi niba ari inshocero sinzi ukuntu babihuza ndavuga ntariko ngushimiye ko aho nagiriye ibibazo cyangwa aho nabone nagiriye umubabaro mu buzima bwanjye uhamereye kwambara ikamba numva nzamukana iryo shimwe mbona ukuntu nambaye ikanzu uriya ni umwenda ushobora kufatwa wifotozanya ariko ntago ariko utabikwiriye yes ugirwa agaciro
no kuba umushumba wabisigiye cyabereye uburenganzira akwatuye amagambo y'umugisha ndavuga mana nazamutse muri ubwo buzima muri ayo masandi gushima imana mbona ukuntu ibintu biri kugenda bihinduka ndeba uri kubivuga nkumva utuntu turimo turanyiruka ego ndeba ukuntu kugera ku munota wa nyuma nyine nge ntabyumvishaga nyine ari ntambara abantu bavuga bati eh afasha ubukwe abwegeje inyuma ngewe nanerekanwe kwa kabiri ngo ubukwe mwa gatatu ni giye kinini nyine ayo majwi ahari ninda wamubwiye ko buzabaye yaratinze mucyo ibintu byinshi numva amagambo kugeza ubwo nyine hatabayeho gukomezwa n'Imana waseba rero mu gihe twa turi mu rusengero ibyo bintu rero iyo umuntu afasha umwanya ari poze abona abantu bamushagaye cyangwa nibwo afata umwanya gutekereza gutekereza numva hazamo kwitonda kuko ndi umugeni bura numvaga nahaguruka nkavuza nk'induru nkavuga ni Imana urakoze na amashimwe yarari muri njye mbona ubuzima Imana imvanyemo ikaba niho nahise mpa agaciro k'Imana itarobanura ku butoni nyine twabayeho tubiririmba twumva n'amateka yabyo ariko mpita mbona ko nta muntu n'umwe waciriwe witeka Imana ikorera umuntu ikintu mu buryo umwe cyangwa ubundi ari naho umwanya mwiza ngiye mbone wo kubwira abantu b'abakobwa harababa cyane nge ndavuga kuri side yo nabayemo abantu babita aba basingo mam cyangwa aba female abakobwa babyariye iwabo nago ubuzima bwo burangiye nago solution ari ukuvuga ngo ndihe byereka mitenjya muri ibi gye nishakira ubuzima mu buryo bumwe cyangwa ubundi buri kwangiza ubuzima bwe kandi uba wihima burya ikintu kiza no kwemera ko wagize intege nke ugaca bugufi ntago ari ngombwa ngo uzemo na DPR kuko ntago Imana igira neza aba DPR gusa umuntu wese wemera intege nke Imana iramusanga kuko Imana igirira ne ahubwo njye mbona abantu bahuye n'ibibazo nk'ibi bajya bagira amahirwe kugirirwa neza n'Imana cyane gusumbya babandi bitwaye neza ariko bitavuze ko nabo batagirirwa neza n'Imana gusa Imana ishingira ku mubabaro n'ibikomere wagize kavuga uti basi kankuremesheke icyo atabonye muri kiragi yagombaga kukibona byibiranye mu rero niyo mwanya mwiza wo kubahumuriza Imana namwe rwose yakoze ibyanjye yakoze n'iby'abandi mutari kubona hano cyangwa mutagize amahirwe yo kubona n'ibyanyiza bishobora rero nicyo cyandizaga yandi magambo ati nicyo cyandizaga kirya gihe rwose naye nendaga gukura papa papa y'umushwari hariya papa y'umushwari kuki utayimaye koko kamushira ra aya nabari mu cyo yakubita umuntu Imana ishimwe yuko yabagire neza kuri uriya munsi kandi wari umunsi w'ibyishimo byinshi cyane wabonye ko Joseline yakuririmbiye umwirimbo muri Holy Nation nawe uzamuririmbire nakuri nzamuririmbira nawe narakuririmbiye nawe nzamuririmbira yeah hanyuma mucyo twihuse rero mwarasohotse mujya kwifotoza nyuma tuza muri reception ahantu ibintu byari bimeze neza kabisa amavuta korari uririmbamo yari meze neza ibintu bigenda n'iyacu twari turi hanze twambaye tutikoraho uyu nari sawa ariko ndarimo mbitegereza burya narimo mbitegereza Kristina n'umukobwa wanjye mba ndi gucungira hafi ariko nabonye nyota iririmba mbona uratuje uranacecetse ibisanzwe ariko Christine abigira mu gihe cyo kuguha impano yego aguha impano aguha impano turi kurarira ariko wararize mana cyewe data we wararize ngeza onanye aho nani cendarira ako geza nyuma numva ndigaye ubibaza ikitumye turakuse umuntu w'umugabo ubukwe bwanjye sinarize ndize ubukwe bw'abandi ibi nabyo ntabyo wavumbye amarira mita mbereka nabane reka atajya n'umuntu mbaza ngurarizwa n'iki none yego cyakurishije ntakidasanzwe urumva hari amajwi wumva yego hari ibimenyetso byerekana ko umuntu afite ijwi ryiza cyane kandi umuntu byo umuntu wumva iryo jwi hari ibindi bimenyetso agira
bivuge ngo umuntu uzi kuririmba ashobora kuririmba ugashesha urumeza gusa wumvisha ijwi kumva ni ryiza ukumva utuntu utangiye kwirukankamo ari ijwi wumvishe hari n'iryo wumva ukumva warira nono bibakarusho noneho bitewe n'umuntu uriyumvanye urumva yarantunguye ubwo yarafite ya ni indirimbo yafashe umwanya warayifata arayiga kuko ni indirimbo y'undi muntu aririmbiye umuntu we ako irimo amagambo yuje urukundo gusa yego ni indirimbo irimo ibisigo byinshi n'ibisingizo wumva ko hari igihe mu byukuri udapfuma uyisinga ujye mu yindi si byakugora kuko hari amagambo ari muri andirimbo aririmbye ugenda wumva nyine ukumva uretse wowe nawe gusa undi muntu wo ku ruhande warira kereka uwabaye muri ubwo buzima nkawe kuba warabyumvisha ukarira ni uko uzi ko wowe na Benita aho muri aho hantu koko ibyo yavugaga ariko bimeze nanjye nabyumva nkumva step ndi kuvamo nkumva iyo ndi kujyamo kibaza umuntu ko nta yindi misango yavuga ibi ukurukunda uwo nkunda kandi tuzi ko twicaye ni imisango nyine yaduhuje ukumva ko mbese ubwo ikintu we azama kiruta igitumye twicaye aho ngaho mbese we ibyo azakora birenze biriya nabonye byose ukibaza rero umuntu ukubwira ko hari ibyo kubikiye sindabibona n'ubu n'igihe tumaze cyumwe kigiye gucaho hari ibyo ntarabona kandi hari ibyo nabonye ntari nzi kandi byose ni byiza aracyafite abashyitsi benshi shaka barakora barasura wa mugabo barakora barasura ahubwo imana iguha agatoki guhereza n'inoza na kanido barakora barasura icyumweru cya mbere akagusura icya kabiri icya gatatu icya kane kandi ukuntu ari abana beza nabonye ari abadeperi benshi azana n'ikintu akuzanisha ariko se kubera ariko barakora ni abana beza rwose araza akirira tu ariko akose nanjye ko naje ntacyo nzanye nawe uri umurokore ariko buriya afite ibintu akubikiye icyo kintu cya naragikuruye mbona ni ikintu gikomeye cyane ndavuga ni imana iguhaye umugore ariko iguhaye n'ibindi bintu utazi yego imana iguhaye impano zitagira ingano gusa kirisiti iriya ndirimbo ko wayiririmbye iriya ndirimbo ko yari nziza mwana ngewe n'ubwa mbere nayumvishije urongeye wiririmbeho uririmbire umutware wawe ariko tutaragana ku musozo kandi twenda kugana ku musozo umunsi urarangiye abantu bose baratashye kirisiti nahuye n'igikomere ukumva yuko abasore bose ari babi n'abagabo ari babi buri inshuro nyinshi n'igihe n'umukobwa ahora n'igikomere kimeze gutyo akanga na papa we wamwibyariye yewe na musaza kuko bayumva bose bari kuri angle imwe ugeze kuri uwo ukunda umusore urumva uti ndagukunda njye nawe abasore rero abahatashye ubukwe bose baratashye musigaye muri mwenyine ndagira ngo uduhe ishusho agashusho gato k'ijoro ry'ubukwe umunsi mwataga mugeze ahangaha mu rugo umunsi byagenze bite njyewe kubera ko natangiye ubukwe bwanjye mfite ikiniga ubukwe bwanjye bwarangiye nyine nacecetse ariko umutima wanjye nyine mfite ibintu biremereye byinshi byinshi ubukwe bwararangiye abantu barataha n'abaduherekeje barataha ikintu nakoze ndibuka ko namubwiye ijambo rimwe ndamubwira nanjye ubwanjye njye nawe twafashe umwanya dutekereza kuri iriya ndirimbo none arambwira ngo wagira ngo si indirimbo nari nsanzwe nzi ndambwira wari uyizi bura nyine ni uko wayumvishije mu bundi buryo cyangwa se wayibwiwe na nyirubwi na n'uwakabaye yikubwira dutera komenti gutyo ndaje ndamubwira nti cyakoze nshimiye imana isoje icyo yavuze buriya mu bukwe harimo intambara nyinshi umuntu agira ngo zirarangiye za mbere ariko no mu bukwe ntabwo biba byoroshye byinshi ku munota wa nyuma kurinda twinjiye mu nzu kurinda abantu bagiye ba nyuma twabonye neza y'imana nibwo rero nafashe umwanya ndamubwira njye nawe turibaza
tumera nk'abatunguwe twese turabaza se ibintu biri kuba twe tukagira ngo ni firme nyine dufata umwanya wo kubitekerezaho ndaje namubwira nti dushimiye Imana cyakoze kwikoza ibi ngibi hanyuma turaryama nta kindi kintu kiri behind kidasanzwe rwose twafashe umwanya mbono no munini umunaniro twari dufite twategeza ko turi bugira urashira dufata umwanya wo gutekereza ku gasinye gato tuboneye ni nkaho navuga ngo inyuma y'irido abantu aho badahari no gutwikurura byarangiye tubona indi mirimo y'Imana numva ndatangaye numva nshize amanga turaganira dushima Imana turiryamira amen Imana ishimwe cyane yuko yabanye namwe hari ikintu kimwe abasore cyangwa abagabo tujya tugirira ubwoba cyane cyane iyo abantu bahinda gukora ubukwe usanga amajwi ari menshi Imana yakubwiye muzirinde gufata ku makado muzirinde Imana imbwiye ko ikurinze kugira mu buriri bikanga ubwo nama message baturuka ku bagabo nako bari ku bagabo abakobwa bavuga ati Imana ikurinze gusara mu bukwe ibintu byinshi mucyo wowe ntago ugeze ugira ubwo uvuga ngo umunsi aba isaha abantu baba batashye bose ngeze mu cyumba njyewe na madamu wanjye tugiye guhimbaza Imana ugira ubwo yuko ushobora kuza kujya gutya ibintu bikanga ntagire gahunda ikunda iyo message ntigeze uyakira. Oya message ntago zabura. Ariko hari indirimbo Holy Nation igira. Bita iyaturwaniriye. Iyo ndirimbo njye nyihagararamo ikaza noneho igashimangirwa n'indirimbo ya korali yacu. Ntagari uko nyirimbo cyangwa ari uko ari ya madame aririmbamo. Hari indirimbo dufite ubwo itimanye. Numva ko Imana yaturwaniriye kuva kera kose. Nta nubwo yabura kuturengera kandi ikindi ubwo itimanye umwana wayo yabura ite kumuduha n'ibindi byose yego ibyo ronka bihagararamo ntago message zabura kuza kandi kuko mu byukuri abantu basenga ntago twazibura yego kandi byongeyeho nta nubwo zanabura no kuri uwo munsi nizanabura ntivuze ko ntizabuze yego nubundi zarabonetse yego ariko kuboneka byose ni kimwe ubonesheje urupfu nubundi aracyahari yaranesheje no mu bukwe bwacu yaranesheje ari umugabo nzi ari umugabo nzi wakubise amezi atandatu byaranze bamuvuye ntihandwe yarakijijwe bamuvuye ariko agiye mu masengesho agiye gusenga ahantu amurambikaho ibiganza amubwira ati uwiteka akugiriye neza birya bintu birakora burya yego Imana ishimwe kwabagiriye neza rero tuganye ku musozo rero dushimira cyane abantu badukurikiye ariko ntabwo nabura kubabaza icyumweru kiruzuye mwubatse urugo mucyo karame uko watekerezaga Christine icyumweru yego nta shusho ubutarabona ishusho neza y'urugo mugiye kubaka ariko at least byibura umaze kumenya umuntu wari umuntu muryamana mukabyukana mugasangira mukicarana buri kimwe cyose uko biri kose icyumweru kimwe haragashusho kamwe umaze kubona bimeze bite numve niba nasiga mpuguye nakubeshye byarantonze gute se ndi umwana wa kabiri ndi umwana wa mbere mu rugo wowe uri imfura ndi imfura yo mu rugo yego tuvuka turi abana babiri guhera ku myaka 12 n'itatu buri mwana wese yabagukwe kambyite gutyo yafashe shambure no dukura muri ubwo buzima bwo kubaho ngiye mu buriri ngiyewe ni ngiyewe ngenyine nirarana nta wundi muntu mfite mu buriri hanyuma biza kungora nta kindi byangoreyeho urumva ubuno bukwe bwaramvune so kumva nakundi hari ugusenga hari imbaraga z'amafaranga yego ubushobozi ubushobozi bwageze aho ngaho burabura ndatagangara umusore uzakubwira yuko akoze ubukwe ubushobozi bwuzuye uzamubwira uti barahari yesa kwezi barahari hari igihe ibintu bizamba byihorera wa mugabo we no ndangije ku munota wa nyuma ho
niho byageza ngo nk'umukwe nk'umubyumwiro nka bitatu byanyuma nge gusenga ndanabireka byanze neza uvuga uti navuze ati Imana ntaguriyo ntagari wavuze ko ubukwe buzaba kukurambeye nuko rigeza ngo nditotomba kuko nibazaga nkiba nkareba nsigaje miliyoni ebyiri asigaye ibyumweru bitatu ndavuga ati miliyoni zirenga ebyiri mu byumweru bitatu ubu gutya mpagaze nta n'ijana wankubitera ngo uribone byibura rukuntu ufite ikintu kubyo ndi nkujya kugira ati wewe Brazil byibura mfite intebe hako nta gitanda mfite ukaba wanyumva wewe kuvuga ati hari ibyo afite hari ibyo abuze none ntacyo mfite aramashingiye kuki arumva ko nyine nubatse ubukwe ari ukugira ngo bazabukore nkumva ni ikibazo birandenga ndavuga ati ibintu ntibibaho ngero ndabireka noneho sheri noneho abari bwo noneho we yanshena amasengesho ya twese ageraho ngaho noneho mu byumweru nka bibiri bya nyuma we yikuraho noneho we kwisengera bireka asengera nge gusa akasenga ati Mana mera umugabo amafaranga mera umugabo ibi ngibi mera umugabo ibi byose byagiye biza ari kambare nk'ibitangaza buri kintu ku kindi uko nagiye nyitotombera ibyitotomberaga cyane byari izi ntebe bihazaho n'ibitanda umunsi umwe yaragiye mu musengesho ahantu mu rukiri ariko kuwa gatanu Imana ikora ibitangaza bikora uwo munsi biba birabonetse ibyo bintu bibonetse ndamuhamagara nabwo ati sheri ngwino mu rungu no ku nzu kuko yari iri hano nabwo ati ngwino ku nzu habaye iki se ko nagiye gusenga ati we ngwino nta kibazo uretse gusenga n'ubundi turaba dusenga atega mutaraza ageze hariya asanga ni gute motora kupakuramo ibitanda nibyo zamaze kugeramo yabuze icyo avuga birarangira aba nk'igiti birarangira nyine bivaho nta no kuvuga ati nyine ngo aratunguwe ntaki icyo yavuze ni ijambo rimwe gusa ati Imana ushime rero uko bigenda bikurikirana nyine avuga ati Imana uri Imana ariko nyine no kupigeze ku munota wa nyuma ku wa gatanu niyo navuze ati rwose nimba nduseba ndasebye nimba ari birangira birarangiye ubukwe bwo ntabwo pe ku wa gatanu nabonaga ntabwo kuko urumva nimba nta shusho nari ndimo ndabona ntabwo ari buhari kandi ubwo bukwe bwari ubwanjye ntabwo ari ubwari ubwa Christine bwari ubwanjye nawe bivuze ngo hari ibyo twagomba kuba dufite kugira ngo ubwo bukwe bube ibyo rero nta byari bikibonetse byose bivuge ngo byari bibuze byose nibyo birori mwabonye ntitwari kubibona ariko iyera yo mu ijuru uwo munsi ibyo yakoze nibyo biduhamiriza ko nibiri imbere izabikora amen reka tusoreze ahangaha dusengera abantu b'Imana ariko hari abantu batatwereye nangizwe ntakiri intwererano n'uyu munsi hari umuntu wampaye intwererano rwose natwibaza imbabazi ndanamubabarira buri umuntu utari abantu batabatwerereye rwose mubabarire kubera yuko ubukwe abantu baratwerera abantu batwerera kandi mwe mwanjye n'abantu utekereza ko bazagutwerera gutwerera ntuzabitindeho ariko nanone hari igihe umuntu utaragutwereye agutwerera nyuma y'ubukwe ubona umushobora kuba yarabuze nimero yawe udagira nimero yawe icyatarakuza akakumenya vata abantu rwose nkwiriye kubashyigikira niyo mpamvu n'umuntu ndibuze gusiga nimero hano kugira ngo uwo bashaka zabatwerere ubona ushaka kubasura zabasure ubu Christine afite ubuhamya bw'abantu yakomeza bagiye bahura n'ubuzima nk'ubwo yanyuzemo mucyo nawe ni uko nguko kurwana intambara zo vuga ngo uyu mukobwa ntitumushaka bakagera abo bakamwemera kubera urukundo ruri muri wowe bakanamukunda ubuntekereza yuko ubu ngubu mama wawe amufata nk'umwana we ahubwo ikiruta ibyo nge amakuru yanjye niwe yabaza ntago yampamagara niwe ahamagara yego bivuze ngo mufite abantu benshi mushobora gufasha kugira ngo
imana izabubakira urugo kandi ibintu bigende neza muraduha nimero zanyu rero hanyuma noneho Christine yandirimbo yasigaye uraza kubituririmbira karirimbo kamwe keza cyane kugira ngo n'abantu b'imana bagukunda mu mpano imana yaguhaye barushaho gufashwa hanyuma uraza gusoreza kuri iriya ndirimbo waririmbiye mucyo n'ubundi wongeye muririmbire ariko mbere kumuririmbira ndagira ngo mucyo agire ikintu akubwira ijambo akubwira ryiza iryo shobora kuba yarakubwiriye mu ibanga arikubwire mu ruhame kugira ngo n'abantu b'imana bumve ko icyo yavugiye mu ibanga n'ubundi akomeje kugihagararaho kandi arabimubwira umureba natwe twumvireho murakoze n'ubundi nta jambo rirenga iryo namubwiriye ku rusengero bari kudusezeranya amagambo namubwiye n'ubundi ntahinduka icyo namubwiye nakubwiye ko nzakuba hafi ntabwo uzigera unkenera ngo mbure nzakora igishoboka cyose ngo njye nawe tubeho twishimye nzakurinda amarira nunarira yuzara azabara y'ibyishimo ntagaze Imana iguha umugisha mwinshi cyane murakoze Christine nawe gira akantu umubwira gatoya tunamuririmbira ya ndirimbo noneho mbere y'uko dusoza dusenga muraduha nimero noneho mutema na dusengera ariko muze kwibanda cyane kugushima Imana kuko niyo yabikoze icya kabiri muze no kwibuka ba bantu b'Imana bagize gute bategereje isezerano ry'Imana murakoze nanjye ndamukunda nanjye ntacyo navuze nasubiramo ndagukunda kandi Imana ijye iguha umugisha kuko ubutwari wagize ntabwo bushobora kugira umuntu uwo ari we wese rero hari icyatumye Imana iganza umutima wawe kugira ngo wakire ubuzima bwanjye nanjye rero ndahari kandi nkwizeye kuzakubera umuntu woroshye cyane wumva utagoye rwose kandi ndagukunda ukaririmbo rero ndaririmba agace gato kuko nararirimbye umwanya munini nta yindi ndirimbo yaruta ngo ndagukunda nta yandi magambo yavuga urwo ngukunda nta yindi misango yavuga urwo nzagukunda iyo ndagukunda ibihe bidashira ayo njyewe ndagukunda ibihe bidashira yego hanyuma ravuze reka dutange nimero abantu badushyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi abakifuza kudusura nimero ni 0784 6417 17 cyangwa se 0785 6871 0785 6871 murakoze Imana ibahe umugisha reka asenge dusoze tunashimira n'Imana Mana turagushimye turaguhimbaje tugushimiye uwo mwanya watwayemo data wabanye natwe waturengeye izina ryawe rishyirwe hejuru data wabanye natwe kuva mu itangira data twatangiye umushinga tubona bigoye ariko warahabaye Yesu kugeza muri uyu mwanya turahanga dushima imirimo n'ibitangaza wadukoreye data watanze ingabo nyinshi zirapfa ku bwacu turabibona data watubiyambiye amahema turakubona aho twabonaga twashobewe warahabaye data waradutabaye dutabariye impande zose ntuhabwe icyubahiro muri uyu mwanya twicaye mu masezerano yawe twicaye mu byo wavuze mwami aha niho wadushakaga niho twaje data twarakumviye twaraje turakumvira watubereye ingabo data mwiza twize ko ibyo watubwiye byose
tuzabihaganwa n'abera. Data mwiza ibyo watubwiye byose twizeye tudashidikanya yuko uzabitugezamo. Data nukomeza ubane natwe. Mu rugendo twatangiye nubane natwe ukomeza uturindire mu buntu bwawe. Data dusengeye buri muntu wese uri hariya. Data urimo uratureba utwumva ubona ko ubo abona ko byashobewe. Data tuye kubutaho muhumuzi tugakuru ibyiringiro. Uri ibyiringiro bya buri muntu wese data mwiza nturobanura. Data buri muntu wese mubera Imana. Tuzi ko ari wowe Imana imwe nta Mana ebyiri tuzi. Duhamye tudashidikanya ko ukora kandi uhereye kera. Urakora mwami n'uyu munsi turakwinginze ngo ubane na buri muntu wese umurengere ahari uwihebye umugereho ufite ibyago n'amakubane nawe umurengere muri buri nzira zose uwumva ko atakora ubukwe mwami umugenderere umwereke ko byose bishoboka umwereke ko ari wowe Imana data niwe waremye ubukwe kandi ukunda ubukwe data mwiza nawe mwisure umuremere umuremere amashimwe data umuremere ibyiringiro muri we umuntu watentebutse wumva yuko inzira nimwe yanyuramo abona ko nta nzira mwereke ko mu nzira zirenga igihumbi harimo inzira ye wamucira mwami nkuko natwe twifuza ko waducira inzira n'umuntu urimo kutureba utwumva n'umucira inzira n'umuremere data mwiza n'utubera ibyiringiro watubwiye ko hari aho tuzagera hataringaniye ariko kaharinganiza ibyo nibyo yakoreye kuro kandi kuro nta hawe yagiye natwe twabakuru data bana natwe buri muntu mu ntegeze zose kandi natwe wabanye na Gideoni yagiye uko imbaraga ze zingana uwo muntu nawe wumva atentebutse bana nawe numubera ibyiringiro numucira inzira numurwanira intambara atabasha kurwana numurengere data turifuza ko buri muntu wese yahembuka kandi agahemburirwa muri wowe nuturengere rero twavuga byinshi twashima byinshi aka kiruta byose uzaduherezo ryiza turifuza kuzaramira muri wowe tugapfira muri wowe Kristo tuzi ko abapfa bapfira mu mwami abo ni bo bahiriwe turifuza gupfa dupfiriye muri wowe Kristo rero tugabije runo rugo twari turimo muzubane natwe utegeke runo rugo amategeko yose y'urugo azaba ari wowe data niko nabyifuje nifuje ko runo rugo rutazubakira ku wundi muntu uretse wowe data twubakiye kuri wowe tuzi ko wewe werizima data uzi ko uwubakiye kuri wowe inzu itapfa kujegajega naho yajya data nukomeza ubane natwe nubane n'abavandimwe badusuye ubahe umugisha ibiruta byose twese uzaduha ubugingo data mwiza uduhe kuremera muri wowe dukore tugukunze umwe mu tugukore tugukunze kuko tuzi ko ingorano zabera izo zirahari kuko tuzi ko zari rero dukora tutagononwa tuzi ko tuzahembwa data ikiruta byose rero uzatugeza mu ijuru amahoro ibyo byose tubisenda tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo amen.